akili. Muraho abana, ngiye kubasomera inkuru nziza. Apipo nawe akunda gusoma ibitabo. Inkuru y'uyu munsi ni Inshuti nziza zishimishije. Inshuti ni nziza, zikwiye ishimwe n'ikuzo. Reka dushimagize inshuti tubinyujije mu nkuru ngufi ivuga ku bucuti. Inshuti magara y'inka ni injangwe nziza itagira ukwisa. Iyicara ku mutwe ukagira ngo ni ingofero y'ubwoya. Inshuti magara y'imbwa ibyina ni ifarasi nayo ikunda kubyina. Ifarasi n'imbwa zikunda kubyinana iyo zibonye ayo mahirwe. Imvubu y'ubwoya bwinshi n'indogobe nazo ni inshuti magara. Buri gihe ziba zifatanya urunana zidasigana. Inshuti ni nziza, inshuti zirashimisha. Iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye, umutima wanjye uba ukeye. Nkunda inshuti zanjye nazo zikankunda. Dutizanya ibikinisho, tugasangira icyayi, cyangwa tukurira igiti kirekire. Rimwe na rimwe turiruka, hanyuma tukaruhuka. Rimwe na rimwe turasimbuka. Icyo nicyo dukunda cyane. Inshuti zanjye zikunda gutega amatwi, zikanakunda guseka. Bityo njya nziririmbira akaririmbo gasekeje katwiga nini y'icyatsi. Buri wese kwisa ku inshuti nziza imushimisha. Inshuti guhora hafi kuzageza ku iherezo. Niba ukunda inshuti zawe, mbese nkanjye, ugerageze uzibwire uburyo ari iz'agaciro kuri wowe. Injangwe ibwira inka iti, ngukundira ko witonda. Inzovu ibwira indogobe iti, ni wowe inshuti magara ngira. Hanyuma ifarasi ibwira imbwa iti, uri inshuti ndutira izindi ku isi yose. Ahubwo reka twibyinire. Iherezo. Inkuru irarangiye. Mwayikunze? Naho ubutaha. Bye!